Ni muri arabisi tuvugana? Yego niho wahageze. Turavugana nande? Ni Rubanda. Rubanda, tugufasha iki? Nyabona rwose ko ubundi mu bisanzwe iyo umuntu yarwaye kanseri igice cyarwaye bagikata, ubu nta kuntu twarwanya ariya maso yafasha abantu bari mu bihugu by'ibituranyi. Koko umuntu warwara ariya maso bakazajya bayakuramo, ko byadufasha kwirinda no kurandura kiriya cyorezo? Koko Rubanda, tandukanya amaso na kanseri, ahubwo simbuka indera nesiko cyari igitekerezo. No.